Guys, sinega mu nobati zarangira gutse hagati ya Bruce Melody no bita The Ben Taika P. Mu minsi ishize nibwo bita Bruce Melody yaje kuba ashyira hanze indirimbo bita Munyakazi, maze muri iyo ndirimbo yasohoye aza kuba akoresha mo video vixen cyangwa se umuntu ugaragaramo neza usa na The Ben, yaba imyambaro ndetse na taye neza bireshya, aza kuba akoresha mo n'agakoresho ka PlayStation gasanzwe gakoreshwa bakina game. Bishatse kuvuga ki? Base kuvuga ko uwo bita ngo Bruce Melody yaje kuba asuzugura no bita The Ben ubwo bari bafitanye umushinga w'indirimbo, maze bita The Ben akaza kuba amurutisha ku gakoresho, bigaragaza yuko ngo Bruce Melody yasuzuguwe. So uwo bita rero The Ben Taika P nawe mu guteguza indirimbo ye nshyashya bita Indabo Zanjye, mu mashusho yayo ashyize hanze mu kanya aje kuba yerekana uwo bita arakubise ashyira hasi, afata uwo bita Bruce Melody aza kuba amushyira yerekana ajya kubagisha inda. Iyi nkuru murayuzi yisagarabaye cyane. Uwo bita Ben yaje kuba yifashishamo amashusho ya plastic surgery, bimurabizi ni kwa kundi bafata umuntu bakamubaga. So amakuru rero ari kuvuga ku mihanda ya Kigali aravuga yuko ngo ayo mashusho yaba yerekana bita Bruce Melody ubwajyaga kwibagisha inda, murabise ko ngo arafite inda nini, maze akaba ariyo mpamvu Ben yaje kubakoreshamo ayo mashusho ya plastic surgery bashaka kwerekana ko uwo bita Bruce Melody yaje kuba yibagisha inda. So si ibyo gusa kandi muri iyo video uwo bita Ben amaze gushyira hanze agaragaramo igihe uwo bita Bruce Melody yajyaga ku kibuga cy'indege atwaye indabo agiye kwakira uwo bita Kiss Daniel, maze bita Kiss Daniel akaza kuba amurya sini akamwihisha, cyangwa se bikaza kurangira bita Bruce Melody amaze hafi amasaha abiri ategereje ku kibuga cy'indege, bikaza kurangira atanahuye n'uwo bita Kiss Daniel. So uwo bita rero Taika P kugira ngo yerekane ko ari we number 1 muri game muri music industry Rwanda, yaje kuba yifashishamo amashusho, maze aza kuba afata umuntu neza umuramuzi bamwita Nyamabondo, ni umugabo umenyerewe cyane muri showbiz yo mu Rwanda, maze uwo bita Ben aza kuba mukoreshamo, aza kuba muhereza indabo agaragiwe n'abakobwa, maze berekeza ku kibuga cy'indege, biza kurangira bahamaze igihe kinini. So ikintu kiri kwibazwa n'abantu benshi, ese iyi bato y'abajene raza gusozwa n'iki? Mu migihe kandi mu minsi mike ishize nibwo haje amakuru avuga yuko uwo bita The Ben cyangwa se Taika P ubwo bari bakoreze press conference y'abanyamakuru ngo bigaragara ko yaje kuba agura abafana kugira ngo baze gutuka Bruce Melody, ariko bikaza kurangira Melody nawe amutsinze icy'umutwe, maze mu gutaza kwinyarukira aza kubaca aho bita Nyabugogo, ahasanga abafana benshi bari bamutegereje. Ni bato kandi irimo kuvugisha abantu benshi cyane, haba mu bayobozi haba muri industry music, dore yuko mu minsi ishize aribwo umuyobozi cyangwa se ushinzwe ububanyi n'amahanga w'u Rwanda nawe yaje kuba ajya cyangwa se aza kuva avuga kuri iyi bato y'aba bajene babiri, ndavuga aba ba superstar mu Rwanda. Umwe yise ngo ni 001 bamwita Bruce Melody, undi ase kuba yita ngo ni one of kind, bigaragaza yuko ngo ari we wa mbere cyangwa se ari we ndashidikanywaho. So ubwo rero uyu muyobozi mukuru yazaga kuba agira ikintu abivugaho, yaje kuba avuga yuko ngo yaba Bruce Melody cyangwa se The Ben bose ari abasore b'u Rwanda, ndetse bagomba kurwanira igihugu ndetse bagaterwa ishema no kuba ari abanyarwanda, bakareka kubahanganisha bitewe n'itangaza amakuru. Mbese wari kuri ruhande baso guys, gusa ibyo byose nubwo yivuga wibuka yuko ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere ubwo ndavuga ni kuwa kane, bivuga yuko hazaba hahiye ni mu gitaramo bita The New Year Groove gisanzwe kitegurwa no bita Mugisha Benjamin cyangwa se Taika P, ubwo nawe yaje kuba atumira mu bita Bruce Melody. Bamwe bari kuvuga yuko ngo kwaba ari ugutwikira iki gitaramo kugira ngo abantu bakomeze bigurire amatike, maze basaze ari benshi gushyikira abana bahanzi, dore yuko byanatangiye hagati y'abafana. Mu minsi ishize hagaragaye umufana bita umwa mbere waje kubagaragara yiyanditseho izina rya Bruce Melody cyangwa se yanditseho code ya Bruce Melody, iyo nayinde ni 001. Mu gihe adaciye amasaha make cyane kandi kuri social media ese agaragara n'undi mufana nawe yanditseho The Ben. Bose ibyo no hangana riri kugaragara hagati y'abafana. Hari n'amakuru avuga yuko hagati y'abanyamakuru bwabo hari abanyamakuru bagiye bishyurwa ku mpande zose kugira ngo buri munyamakuru wese agenda asebya mugenzi we, dore yuko hari n'abanyamakuru bari kugenda berekana icyo bita streaming, ko indirimbo ziri kugenda zumvwa ku rubuga rwa Spotify Audiomack, aho bigaragara ko bita The Ben muri misere uri kuvugwa cyane gucurangwa cyane, mu gihe mu minsi yarishize Munyakazi ruri imbere cyane. Mbese iyi battle aza kurangira gute? Twese tuzahuriye muri The New Year Groove itariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere, maze turebe ngo ninde uzaba ari king, ninde uzaba usohotse yambaye neza, ninde uzaza afite abafana, ninde
uzakubita stage abantu bose bakumirwa. Tariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere ntuzabure muri The New York Groove muri BK Arena. Yakubwiye ngo uzaba hari turebe ngo ninde number 1 music y'u Rwanda. So ngiye cyo mubwira my people followinga, kora subscribe kugira ngo ujye ubasha kubana nanjye umunsi ku munsi. Banyita Mr. Ira, the king of Mike. I love you my people.